Ni igikorwa cyari kitabiriwe na Honorable Sindikubwabo Jean Nepomuseni, umuyobozi wa komisiyo y'imiyoborere muri RPF, ari kumwe n'abandi bayobozi batandukanye bo muri RPF ku rwego rw'igihugu no mu nzego z'umuryango. Bari bitabiriye umuhango wo guherekeza nyakwigendera Ahishakiye Mutoni waguye mu muvundo wabaye ku itariki 26 Kamena, ubwo bari bashoje igikorwa cyo kwamamaza umukandida wa RPF Inkotanyi Paul Kagame mu karere ka Rubavu, maze bagashaka gusohoka ikivunge, ariko inzego z'umutekano zikagerageza kubakumira bakanga, bikarangira bamwe bahakomereka abandi basiga ubuzima, nkuko bisobanurwa n'uzarirwa n'Imana Isa, umuvandimwe wa hafi ya nyakwigendera bari kumwe muri icyo gihe. Perezida amaze kudusezerera mu gihugu, ahangije tugeze kuri porutayi nyine dusohoka, dusanga aho polisi batubwiye ati mugiye kugenda gake gake, hano ngamubwiye ikivunge hagwa abantu benshi. Ahangije mbona abaturage b'inyuma ari ibisore sinzi wagira bakoze mu mupaka, baraza barasukuma bajyana imbere, naba imbere nabo bagasunika bajyana inyuma, birangira haguye abantu benshi twe turi inyuma yabo, tubona ab'imbere bose baguye, none ab'inyuma bagwaniza nabo guhita, biba ngombwa ko babagira ngo ikiraro nyine, niko guhita twifatanya tuba abasore batandatu, duhita natwe tunyura hejuru y'abandi bantu. Iwana natwe tujya kwakira abapolisi kuko twari twabonye ndakundi kundi ari umusaza aje uri mu giti hejuru, turamubwira ducira ingoni, ingoni bahita bayimbereza, nanjye ngenda ndi gukubita ku maguru y'abantu kugaba bakinguruka abo ngabo baguye mu kwegura, hari abakurumitse, arababaye cyane mu kwegura, mba nguye kuri mushiki wanjye nawe yabaye kuri yariho n'uwitabye Imana n'ubundi. Honorable Sindikubwabo Jean Nepomuseni waje ahagarariye umuryango wa RPF Inkotanyi muri uyu muhango, yavuze ko bababajwe n'urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa, ariko ko bazakomeza kuba hafi umuryango we. Nubwo twagize ibyago akagira uwitaba Imana, ari nawe twari twaje guherekeza uyu munsi, ntabwo baca intege abantu. Umuryango FPR Inkotanyi kuva ku rwego rw'umudugudu kugeza ku rwego rw'igihugu wagumye wifatanya n'uyu muryango, ni no muri urwo rwego twajangaha. Umuryango rero turakomeza gukurikirana imibereho y'uriya muryango usigaye, niba hari icyo ukwiye gufashwa kizagenda. Uwafashe ijambo mu izina ry'umuryango wa nyakwigendera yashimye cyane uburyo umuryango wa RPF Inkotanyi wababaye hafi mu gihe baburaga umwana wabo, ndetse kuri ubu bakaba banabafashije no kumuherekeza. Ahishakiye Mutoni atabarutse afite imyaka 19 y'ubukure. Ibikorwa byose bijyanye no kumuherekeza bikaba byagizwemo uruhare n'umuryango wa RPF Inkotanyi. Ubwo twari ku irimbi mu gikorwa cyo guherekeza uyu mwana w'umukobwa, hari andi makuru yatugezeho avuga ko undi muntu umwe muri bane bakomeretse bari bakitabwaho n'abaganga mu bitaro bikuru bya Kigali CHUK, nawe yaba amaze gushiramo umwuka, bikaba biteganijwe ko nawe aza gushyingurwa kuri uyu wa kane. Rafiki Kabenga, Flash FM, Irubavu.